Kedi tu kubonye mu irushanwa ry'agaciro tournament ukaba wakinaga ikipe ya Gatoto no mukino wanyuma amaze gutsinama ikipe y'abanya Brazil ibitego bitatu kuri ibiri muri rusange mbere na mbere no mukino wagenze gute kuri wowe no mukino mwiza no mukino wa kabiri nyinye nakinye demi finale no yongoyo usubona ko yari match y'imbaraga iramfashije cyane nta myitozo nari mfite ariko uko byari biri ndashimye Imana ko yagenze neza twaba tubashe gutsinda Ya imikino ibiri abanyarwanda benshi ntago bafite amakuru yawe muri rusange ubu kedi nk'umukinnyi w'umupira w'amaguru umuntu yamubariza he yavuga kagaze gute De n'umwaka umwe nyinye hariya Ni ekipe ikina mu cyo cya kabiri ndacyafite kontra yawe Nta bindi ndamenya nta makuru mfite nge nyine ndacyafite kontra Mfite itariki yo gusubirirayo nago ndi hano umuntu ntabwo umuntu yagushakira mu makipe yo mu Rwanda ko nubona ko ni isoko rifunguye kano kanya ntabwo byakunda ndacyafite amasezerano ntabwo najya kuvugana na makipe mfite amasezerano na ekipe yindi hanyuma Teddy ibyo aribyo byose wenda ukurikirana shampiyona yo mu Rwanda ku ruhande rwawe uyu mwaka w'imikino ni umwaka ubona wagenze gute ku ruhande rwawe ni ukurikirana shampiyona nabonye ikomeye nuko nayisize irakomeye harimo amakipe nyine yose ari guhatana na ekipe hari irindi nake shampiyona nanjye ubwanjye wenda igihe nikigera nkayigarukamo uzasanga iri ku rwego rwiza nanjye nkatanga ibyo mfite muri mu misiri uri gukina bihagaze gute urabona umwanya uhagije abantu twakwitegereza cyangwa twakubona mu ikipe y'igihugu kuba barimo no kugenda ku bakinnyi b'abanyamahanga cyane ekipe nyine namona ndakina ariko ntabwo nyina imikino ihagije kuba bari abanyamahanga batatu ya uko biri ndakina ariko nibiba ngombwa muri uku kwezi kwa karindwi ndabatangariza ko na ko ndi kuvugana nabo ko ndi buranizanye nabo cyangwa se ndi bukomezanye nabo ntabwo twari twarangizanye ibiganiro bivuze ko mu kwezi kwa karindwi nibwo destination cyangwa se icyerekezo cyawe kizamenyekana ya nibwo nzagitanga ko ndi bukomeze cyangwa ndi buze mu Rwanda ashaka ikipe no njya kuzamura mu rwego ko ndashaka guhagarara neza ubu ngo mu Rwanda nta kipe zigeze kwegera niba urangi isanye ufite amasezerano ko mwavugana nayo ariko iyaza twaganira yego